N'amakuru ababaje kandi ateye n'agahinda yumvikanye hano mu karere ka Kamonyi gaherereye mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda. Mw'abantu mwe bibereye muri kano karere ka Kamonyi birababaje kandi biteye n'agahinda. Mbese haba habereye iki ko bino biragenda bigarukwaho n'abagiye batandukanye bose bo hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Reka rero dutangire tubagezeho iyi nkuru y'akababaro iteye agahinda yumvikanye muri kano karere ka Kamonyi. Ni inkuru rero y'umusore wishe papa we umubyara amuziza ko mukase yamurogaga. Munyumvire ibintu uyu musore yakoreye se umubyara. N'umusore witwaga Tadeyo Kidorore. Aba bombi bari batuye mu murenge wa Kayumbo mu mudugudu wa Busoro mu kagari ka Kamanyana, niho mu karere ka Kamonyi, niho abantu bose bari batuye. Maze rero uyu musore afata umwanzuro wo kwica se umubyara witwaga Gatashya kubera ko yari yarazanye mukase, ngo kandi uwo mukase yirirwaga aroga uyu umwana w'umusore. Nimwumve rero ibyatangajwe n'abaturage babonye ibyo ngibyo biba. Umunsi uri gereza yarwanye n'umuturanyi, amaze kurwana n'umuturanyi baramufunga. Bamaze kumufunga aho atahiye araza, nyina yatandukanye na se. Nyina amaze gutandukana na se, nyina yari yahukanye yarigendeye. Noneho ubwo ngubwo umugore wa se wabo yamurogaga akamuteza ibintu. Noneho ubwo ngubwo bigejeje nijoro aramutemagura. Amaze kumutemagura nta kinini yabonye, nta n'umuti yabonye, n'abahuriye basanze byaje n'agahinda kenshi n'amahano. Yahise atoroka. Amaze gutoroka baragenda bamufatira aho yari yihishe mu ishyamba i Busoro. Aho bamufatiye cyakoze ubwo ari ku murenge, aho bagiye kumufunga. Ubwo rero twakoraga iyi nkuru, umurambo wa nyakwigendera witwaga Gatashya wari utarashyingurwa, aricyo rero n'abaturage batuye muri kano karere ka Kamonyi muri uyu murenge wa Kayumbo, niho rero bakomeza bavuga ko nyine inzego zigiye zitandukanye zareba ukuntu zifasha uyu muryango kugira ngo uyu nyakwigendera ashyingurwe, ndetse n'uwo mwana wakoze ayo makosa agakatirwa urumukwiye, kuko kwica se ukubyara ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye n'agahinda n'umubabaro. Byinshi rero tuzagenda tumenya byerekeranye n'iyi nkuru, tuzabigarukaho mu makuru yacu tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Imana yo mu ijuru ikomeze ibane namwe mu byo mwabonamo byose bigiye bitandukanye.